Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe, umwami w'amahoro niyamamara ibihe byose. Reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana, ngusuhuze nkwifurize umugisha w'Imana. Gukomera kw'Imana biboneka kuri wowe ibihe byose mu izina rya Yesu. None turi kuwa kane itariki 2 kwezi ni ukwa karindwi umwaka ni 2026. Kwezi kwa karindwi, ukwezi k'umugisha, kwezi ko kwakira. Nabikubwiye ku itariki ya mbere ejo, n'uyu munsi ndongera mbikubwire. Ukwezi nuba maso uraza kwakiramo igitangaza cyawe. Ku kwezi nuba maso uraza kugarurirwa ibyawe byapfuye. Nuba maso uku kwezi hari imiryango iri bufunguke. Nkundira uyu munsi duhanurire muri iri jambo riboneka muri Yesaya ibice byaho ni 62. Kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditse ngo kubw'urukundo nkunda Siyoni sinzatuza, kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze uzitwa izina rishya rihimbwa n'Uwiteka. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka, n'igisingo cy'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. Ntuzongera kwitwa intabwa, n'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakaza, n'igihugu cyawe kizitwa uwashyingiwe, kuko Uwiteka akwishimiye kandi igihugu cyawe kizashyingirwa. Nk'uko umusore arongora umukobwa, niko abahungu bawe bazarongora, kandi nk'uko umukwe anezererwa umugeni, niko Imana yawe izakunezererwa. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Iri jambo ry'Imana riboneka muri Yesaya ibice byaho ni 62. Havuze ijambo rivuga ngo kubw'urukundo nkunda Siyoni. Ndagira ngo nkubwire, kubw'urukundo Imana igukunda, kubw'agaciro Imana iguha, kubw'urukundo Imana igukunda, kubw'agaciro Imana iguha, uko Imana ikwiyumvamo. Haleluya! Hari ukuntu Imana ikwiyumvamo, hari ukuntu Imana igukunda, hari ukuntu Imana igutekereza. Abantu bagutekereza uko babishaka, ariko hari ukuntu Imana igutekereza. Haleluya! Hari ukuntu Imana ikwiyumvamo, ariko ijambo riravuze ngo kubw'urukundo nkunda Siyoni sinzatuza, kuko ngiriye Yerusalemu sinzaruhuka, kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke. Haleluya! Kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Haleluya! Imana ishimwe ngo kubw'urukundo Imana igukunda. Kubw'urukundo Imana igukunda, ikunda ubuzima bwawe. Imana ntabwo izatuza. Haleluya! Ntabwo Imana izatuza. Umva ariko icyo kintu, kubw'urukundo Imana igukunda, ntabwo Imana izatuza, ntabwo Imana izaceceka, ntabwo Imana izareka, ntabwo izareka ngo umware, ntabwo Imana izareka ngo ukorwe n'isoni. Kubw'urukundo Imana igukunda, kuko yagukunze kera, igukunda urukundo ruhebuje. Kuko Imana igukunda rero cyane, yo ntabwo izatuza, ntizaceceka. Imana ntizatuza. Haleluya! Ntizatuza. Kubw'urukundo Imana igukunda,
kubw'umugambi Imana igufiteho, kubwo urukundo rwayo, kubw'imbabazi zayo, kubw'ubuntu bwayo. Iravuze ngo kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kawo kakamera nk'itabaza ryaka. Haleluya! Kugeza ubwo gukiranuka kwawe kuzagaragarira abantu bose, abantu bakabona ko wasenze Imana, abantu bakabona ko wagendanye n'Imana, abantu bakabona ko wabanye n'Imana, abantu bakabona ko Imana igufiteho umugambi, abantu bakabona ko Imana iguhagazeho, abantu bakabona ko Imana ihagararanye nawe. Reka nkubwire, ntabwo Imana izatuza itari yasohoza icyo yavuganye nawe. Ntabwo Imana izatuza itari yakora icyo yavuganye nawe. Hari icyo yavuganye nawe, hari icyo Imana yakubwiye. Uyu munsi urananiwe, ariko hari Imana yavuganye nawe. Uyu munsi urarwaye, ariko hari Imana yavuganye nawe. Uyu munsi urakennye, ariko hari Imana yavuganye nawe. Uyu munsi nturakoresha ubukwe, ariko hari Imana yavuganye nawe. Ntabwo urabasha kubaka urugo, ariko hari Imana yavuganye nawe. Ndagira ngo nkubwire, Uwiteka wavuganye nawe ni intwari kandi arakiza. Arirahiriye, yaravuze ngo ntabwo azatuza atari yasohoza icyo yavuganye nawe. Ntabwo azatuza abantu batari babona yuko usenga. Ntabwo azatuza abantu batari babona ibimenyetso. Haleluya! Hari ibimenyetso by'ubumana bijya bigaragara ku muntu. Hari imirimo y'ubumana ijya igaragara ku muntu. Iyo Imana yakoze, imirimo y'ubumana iragaragara. Iyo Imana yakoze, abantu bamenya ko yakoze. Iyo Imana yatabaye, abantu bamenya ko yatabaye. Iyo Imana yakijije, abantu bamenya ko yakijije. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi, haleluya, Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe ku munsi nk'uyu udasanzwe. Imana igiye kurema ikintu kidasanzwe ku munsi nk'uyu udasanzwe. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe mu buzima bwawe. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe mu mibereho yawe. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe, ukirebesha amaso yawe uvuge ngo Imana ikoze ikintu kidasanzwe, kuko ni Imana idasanzwe, ni Imana yihariye mu bumana bwayo. Haleluya! Umva, nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe. Nyumva neza, amahanga azabona gukiranuka kwawe. Abantu erega igihe kirageze ngo babone yuko wakiranukiye Imana. Hari igihe umuntu aba mu bibazo, abantu bakavuga ngo ni ibyaha, bakavuga ngo ni ukudakizwa, bakavuga ngo ni ubupagani, bakavuga ngo yaraguye, bakavuga ngo uyu nguyu nta Mana imurimo. Kandi nta kindi kibazo, ikibazo ni uko ari ibye. Ni ibibazo, ariko ibibazo bakabitwerera kudakizwa. Ngo kugeza igihe amahanga, ariko Mana ngo nuko amahanga azabona agakiza kawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Uzitwa, ariko amahanga azagana umucyo wawe. Ngo n'abami ngo bazabona icyubahiro cyawe. Mu yandi magambo, Imana izanye agaciro kawe. Imana igaruye agaciro kawe. Imana iraguhagurukije. Mu yandi magambo, Imana iragukomeje. Mu yandi magambo, Imana iguteje intambwe. Mu yandi magambo, Imana irakubohoye. Mu yandi magambo, Imana ikuremeye umunezero. Mu yandi magambo, Imana ikuremeye ibyishimo. Mu yandi magambo, Imana irakubatse. Mu yandi magambo, Imana iragukomeje, kuko abami bagiye kubona icyubahiro cyawe. Abantu bagiye kubona ko uri umunyacyubahiro. Umva none ikirenze kuri ibyo, ngo ugiye kwitwa izina rishya. Iryo zina ntabwo ari iryo uhimbwe n'abantu. Hari amazina abantu baguhimbye, hari amazina igihe cyaguhimbye, hari amazina iminsi yakwise. Abantu bakwita amazina bishakiye, bakwita amazina babonye, bitewe n'uko uri mu gihe kibi, bitewe n'uko uri mu minsi mibi, bitewe n'uko bakureba. ariko umva noneho uko ijambo rivuze, riravuze ngo noneho ngo ugiye guhimbwa izina rishya. Iryo zina rihimbwa n'Uwiteka, ntabwo ari abantu, ntabwo ari abaturanyi, ntabwo ari
ari abantu. Oya abantu bagufasha uko bishakiye, abantu bagufasha w'ijambo, ariko iri zina Imana ikwise ntabwo ari iry'abantu, iri zina ni iry'Imana. Imana iremye ikintu gishya, Imana ikoze ikintu kidasanzwe, Imana ikubambiye amahema, Imana igutamirije ikamba ryayo, kuko ari Imana ishobora byose. Igutamirije haleluya, ngo rihimbwe n'Uwiteka. Ndagushimye Yesu, haleluya. Mana we, haleluya. Ngo rihimbwe n'Uwiteka, ngo kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka. Ariko Mana, n'igisingo cy'ubwami kiri mu ntoki z'Imana yawe. Ntuzongera kwitwa intabwa, n'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare. Haleluya. Ntuzongera kwitwa intabwa, ntuzongera kwitwa amazina y'umuntu udashobotse, ntuzongera kwitwa umuteramwaho, ntuzongera kwitwa umunyabibazo, ntuzongera kwitwa agahinda, ntuzongera kwitwa intabwa ukundi. Haleluya. Imana iguhinduriye amateka, akira guhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Mana, ndagushimye ko uhinduriye amateka ubwoko bwawe, ndagushima ko utabaye, ndagushima ko wigaragaje, ndagushima ko imirimo yawe imenyekanye ku buzima bw'abantu bawe. Haleluya. Icyubahiro n'ikibi cyawe ayibefodrere mekotaya lazizi ni wayakudeba yasanze. Ushimwe Yesu ko uhinduye ibyanze guhinduka, ushimwe ko hari amajwi y'abadayimoni ucecekesheje ku buzima bw'abantu bawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe urakoze Yesu, amen. Imana iguhereza umugisha. Fata buno buhanuzi busheyaringa byibura abantu 5. Nturuhuke, ubu buhanuzi bwoherereza abantu 5. Iyi message fatanya nanjye guhanura, ukibikora ishyire kuri status yawe, yoherereza abantu 5. Ukiyoherereza uvuge ngo Mana, nanjye namamaje ubutumwa bwawe, kandi ucyamamaza ubutumwa urakira umugisha. Jambo ry'Imana rirambwira ngo abajyana na Yesu gutabara abandi bazagabana umugisha w'Imana. Kora subscribe niba utarayikora, ugikanda subscribe umugisha w'Imana ukubeho. Haleluya. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Ntugende utanditse utamena, ubu buhanuzi ucyandika amen, busohore ku buzima bwawe. Imana iguhereza umugisha. Ndabakunda, byukura bagirane kuko mucyo wahuje. Shalom, shalom.